Muraho neza, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi ngiye kubereka ukuntu nateguye cyangwa se ukuntu natetse zino choux-fleur. Mfite choux-fleur imwe, ndaza no gukoresha urunyanya rumwe, hanyuma ikindi ndi bukoreshe ni tungurusumu. Gukoresha udutungurusumu dutatu, hanyuma ndakoresha na soy sauce, iyi ni light soy sauce. Hanyuma ikindi bukoreshe ni sauce tomate cyangwa tomato paste, ndaza gukoresha n'amavuta n'umunyu. Ngiye gufata ino choux-fleur mbanze nyikate, nimara kuyikata ndahita noneho nyironga, ndayironga nyuma yo kuyikata. Hanyuma noneho hano ngiye kuyironga, noneho nindangiza kuyironga ndaje mbereke ibindi ngiye gukurikizaho. Hano mfite isafuriya ndashyiramo utuzi dukeya cyane, amazi rero kugira ngo umenye ngo ni makeya bitewe n'ingano ya choux-fleur cyangwa se uko ikigero cyazo, ufata utuzi dukeya ugashyiramo choux-fleur, ushyiramo ku buryo uri bubone amazi atarengera cyangwa se ngo uze kubona amazi arimo menshi. Noneho warangiza wamara kuzishyiramo ugashyiramo umunyu, warangiza ugapfundikira. Pfundikira nibuze umunota umwe, ntuzireke ngo zishye. Umunota umwe warangiza ugahita uzikuraho. Iyo hari utuzi twasigayemo uratuminina, noneho ukatuminina muri izi choux-fleur. Hanyuma ikindi ngiye gukurikizaho, ndafata ipanu cyangwa se wenda isafuriya nindangiza nshyiremo utuvuta dukeya, hanyuma muri twa tuvuta dukeya nitumara gushya ndahita nshyiramo za tungurusumu. Ushobora kuzirapa, ushobora kuzikata cyangwa se ushobora kuzisya. Nyuma ndazigaraguramo hano tungurusumu, noneho nazo nizimara gushya ndafata za nyanya. Inyanya naziseye, ushobora kuzisya gutya, ushobora kuzikata cyangwa se ushobora kuzirapa. Noneho nzisukemo nindangiza nzigaraguremo gutya, hanyuma nindagiza nazo nzipfundikire nzireke zishye kugira ngo ubone ko zahiye. Ino sosi irahinduka igasa n'umutuku kandi iragabanuka igasa n'iyenda gukama. Hanyuma noneho rero za nyanya zanjye nizimara gushya ndahita nshyiramo sosi tomate cyangwa se tomato paste, akayiko gatoya kamwe nako rero ndakagaraguramo gutya, hanyuma na n'iyi sosi tomate nayo nyireke iyize gushya. Gutya ndi kubivanga, ngiye kubipfundikira akanya gatoya, ndabipfundikira nk'umunota umwe nabyo. Noneho nindangiza ndagaruka mbereke nanone ukundi ngiye kubigenza. Ya sosi tomate nayo nimara gushya ndahita mfata za choux-fleur nazo nzisukemo ahangaha. Ahangaha rero iyo wabanje gutogosa choux-fleur wirinda kuzitogosa ngo zishye, urazitogosa nibuze nk'amasegonda makeya cyangwa se mu gihe kingana n'umunota, warangiza rero ukaza gukuramo twa tuzi dukeya uba washyizemo kuko ntabwo twakama twose, niho rero ukaza kuzisukamo gutya. Ahangaha noneho ikindi ngiye kongeramo, kongeramo soy sauce, ndashyiramo akayiko kamwe ka soy sauce. None ndangiza rero nayo nyivangemo gutya, nyuma nindangiza ndazipfundikira mu gihe kingana nibuze n'iminota ibiri ku kariro gakeya. Ngiye kuzipfundikira nibuze igihe kingana n'iminota ibiri, ziraza guhishwa na wa mwuka n'ubundi wari urimo ahangaha. Choux-fleur zahiye, murabona ko zisa neza. Ikintu ngiye kongeramo ni twa dutunguru tw'ibibabi, ushobora gushyiramo udupersile, ushobora gushyiramo coriandre, ushobora wenda no gushyiramo n'udusereri hejuru. Ngiye rero nshyizemo twa dutunguru tw'ibibabi. Ndizera rero ko mwakurikiye, mwabikunze. Zera ko mwabonye uko naziteguye, uku nguku niko uyu munsi naziteguye. Ndizera ko namwe muzazitegura kandi mukazaryoherwa. Mwibuke gukora share, gukanda like ndetse n'abatarakora subscribe
Ntimwibagirwe kuyikora. Tuzasubira ubutaha. Bye bye.